mu gikombe cy'amahoro naho turimo naho turahatana kuko nta na hamwe turava haba mu gikombe cy'amahoro ndetse tuzahura n'ikipe ya APR ikomeye ariko nayo irabizi irabizi rekanye he message nyihu butumwa ngitangariza rekanye tangariza nta kintu zavanamo nta kizakuramo nta kizakanya APR ibi byo kuritwara ibikombe byo mbibi isezere hanyuma president ahura muri kimwe cya kabiri ubwo urugendo rwe ruzagarukira hariya akandi kabazo wavuze ko Rayon Sport uri president wa Kiyovu itazagutsinda kugutsinda byaranze no kugikumba ikuyeho iyo nta butumwa wayigenera irasa nitakaye rwose ushyize ku ruhande ubuhanganye na APR Rayon Sport nta butumwa wayigenera reka wenda reka Rayon Sport nyiho butumwa nyagasani nsenga ndifuza ko yazampuza na Rayon Sport kuri finale ku gikombe cy'amahoro ukayibabaza nanone ntabwo niyo bya niyo basaba ko dukina imyaka 5 mpari hari iki ntabwo yakoramo iki gikombe cya championnat na amanota 3 aha imbaraga abafana ngira ngo mwabonye uburyo abafana ari benshi baje ku kibuga na amanota 3 aha imbaraga komite kugira ngo ikomeze ishyiremo imbaraga kuri uru rugendo rutoroshye dusigaje nkeka ko ni narwo rugendo rukomeye dusigaje ni urugendo rw'imikino ibiri ikomeye umukino tuzakinira kwa Sunrise n'undi tuzakinira i Kigali rero ni urugendo rukomeye kuko kugeza ku munsi wa nyuma urwo rugendo ruzaba rugikomeye rero imbaraga zabonetse imbaraga zabonetse kuko gutsindwa uyu mukino cyangwa rezilita mbi zose zari kuboneka kuri uyu mukino wa hano byari guca intege izo ngeri zose nababwiye haba komite haba abafana haba n'abakinnyi muri rusange rero ibyo biradutera imbaraga zo gukomeza guhatana zo kurwana kugira ngo tugere ku munsi wa nyuma igikombe imana niba yarakiduteguriye tuzakibona nta mbaraga z'umurengera dufite abakinnyi bakomeye ku mpande zose yaba basimbura yaba babanzamo yaba bari hehe dufite abakinnyi bakomeye nashimiye imana ngo nzahure na APR tujurire nifuzaga ubujurire bwanjye kuri APR APR yadutsinze igitego ku munota wa nyuma twayirushije umupira none rero imana iraduhuje muri kimwe cya kabiri ni ubujurire rero bugiye kuba ngira ngo biraza resulti zigaragaza tu ku mupira w'amaguru cyane mu Rwanda ni umunsi ku wundi ni isomo ni ishuri twiga ngira ngo umwaka ushize hari icyo byatwigishije twatsinze amakipe akomeye yose ariko amakipe matoya dushyiramo imbaraga nkeya ntabwo navuga ngo dushyiramo imbaraga nkeya ariko ntabwo urebye igikombe twakiburiye ku makipe matoya twakiburiye kuri njye nkeka ko twakiburiye ku makipe abiri twakiburiye oya Espoir byasaga naho byarangiye burya ikipe niba ikuri imbere uyisaba ngo abandi bagutsindire bisa naho wumva ko bigoranye rero igikombe twakiburiye kuri Bugesera no kuri Etoile de l'Est tunganyiriza iwacu kuri regionale aho niho twaburiye igikombe rero ibyo byose rero navuze ngo ni amasomo twiga umunsi ku wundi ayo masomo twarayize rero ngira ngo niyo ari no kudufasha muri ukomeza kwitwara neza gushyiramo imbaraga kugira ngo turebe ko byibuze amasomo hari icyo yadusigira abwiye ngo dufite squad ihagije uyu munsi hari ikipe iri gukinira i Kigali n'indi iri gukinira hano ni ikipe ikomeye uzarebe bench dufite hariya ukuntu ibikomeye ntabwo nshidikanya ko dufite abakinnyi bakomeye kuri uru mwanya rero igihe cyose bazitabazwa bose bazagaragaza icyo bashoboye nge kuko ntabwo badufite kandi abakinnyi dufite umwanya ku wundi barakomeye kandi biteguye gutanga ibyabo byose kugira ngo hagire icyo basegera Kiyovu kuko nabo ni ishema kuri bo bari abakinnyi bose dufite bafite profile zingana kuri amazina aremereye nabo birifuza ko hari icyo basegera Kiyovu abakunzi ba Kiyovu Sport nabashimiye mbahaye mbakuriye ishapo nabakunze hari ishusho batugaragarije yubona ukuntu bari buze stade hariya hose bitanze kuva i Kigali bakagera hano ndabashimiye hasigaye rero igihe gitoya ndabasaba gukomeza gushyiramo imbaraga bakaba hafi y'ikipe yabo bakayifasha uko bashoboye intwaro rwose nazo zo kubashimisha zirahari kandi zakomeza kubikora nakoze.